There is God. Oh. Ukagira ngo ni ukubeshya se, si yakuriye se? Jya wemera, njye nkubwira ibintu bya nyabyo, ni uko wigira umurabika. Nakugira inama so byanze. Se man, mbona ngenda afite ubwo kano kanya, man. Imbeho mufashe iki? Mubera igitanda ubwo kuryame. Ushaka kuryama ngo aryama. Se man, wa mujama wa wundi w'inshuti yacu, man, yagiye he, man? Man, wa mutipe nanjye, man, nanjye bari kundebuka gake gake ukuntu. Ntamuheruka se? Sha, simuheruka. Ariko man, wari ikintu utazi, ubona usanga gisigaye kiri aho makanivura mu mujyi wa Kigali, urabizi? Ingoma nanjye bavuga ngo cyagiye kagero haruntu rero. Iyo. Nanjye niko mbyumva. None ejo bundi twavuganye kuri telefone, sinabwiye Rwanda mpagaze neza ku byago. Sha, reka reka nyine, reka ibyawe wanditse nabivuye. Ugize nguki? Ora, nta birenze, man, ni ubusirimu se, ntabwo Nabuze umuti se, man. Ese mwana, uburwayi bwake mu misatsi. Ndetse sinananuka, man. Man, cya mutipe ubuno ngo wagiye ungana gutya. Wagiye ungana gutya. Yewe, ukaba cukura ibijumba by'abandi. Sinaryaga nawe ntakunze mwa bintu mwe. Mbese ndaza kuba congarutse nyine. Mbese urumara mukire, mbese uzi ko ndwaye? Wowe. Twakubonaga mu ikaritsiye ukunda guteka runonko, wakundaga Sha, guteka wowe- hejuru hasi. Njyewe. Abakecuru bawe sha. Ariko sigaye akunda twiza kandi ukennye. None se mu mujyi, man, tugura ibyanyu? Yewe, muhamagare, muhamagare we. Inama dayimoni se iwanyu? Turashize none. Banza nta sha, banza nta. Ase tuza twumve mwana ari kuvuga umwana iragara uwo niwe muvuganye. Uvuga ngo wikoti bare. Okay, ngani nizo mini, ariko mbanza. Amayinite. Nizo mani. Turi inshuti, ariko man, si ukazana ukuburofa ngo ngo. Man, ngo nguteze amayinite. Reka ntizo amayinite, reka ntizo amayinite. Ako mwana, ase tuza tuza, ugenda gake wese yanjye igihugu wibeshya ukazana ibintu byo gukoreraho inama. Ngo kandi ngo uvuye Kigali ra. Biragenda gute? Ese Kigali? Umunyakigali utagira Abanyakigali turababara. amayinite. Niza nyine utwo tutari ngombwa mu twumve. Uretse ko se genda gake mudije gute? Sibyo, muza munyumvira n'ibintu. Oya, nta ntizo urebe, nta ntizo urebe, amayinite afite. Nta ntizo urebe, nta ntizo wumve. Umunyakigali utagira amayinite se z'amayinite. Nganiza. Mukoreho inama ariko. Oya, ntabwo muri aho conference, ariko waba nta mukoze n'inama shage. Oya, nta mpamvu, man. Noneho ngiye muhamagare. Ubundi se ufite amayinite cyangwa? Ari bi uhamagara, uzahamagara iwe nta n'ubwiriwe. Reka ye. Oh, Shira arampamagaye disi. Yo, Shira arampamagaye. Reka muhamagare, ndabona yabipaga. Nta n'ubwiriwe. Reka ye. Nta n'ubwiriwe cyangwa ushyizemo imarita ariyo sha, areba neza. Ari kumpamagara icyo nzi cyo. Eh. Uretse. Hello, baby. Hello. Biteze? Ni byiza. Cyane? Cyane sha. Okay, none se Reka umeze ye. neza? Sha, ndawe maze ndanagukumbuye. Ah, genda wahora ari njye ko nagukumbuye nkumva batiri y'umutima igiye gukora sirikobani. Yo, pole chérie. None se be, uri kumwe nande se? Wahora n'iki ko mu rugo ntabari? Waretse se nkagusohokana? Si ubwo se sha? Si aho waba unkuye. Nari nkumbuye ifi n'ifiriti. None se be, hahandi se si uhibuka nyine? Ubwo tuhahurire nkugurire akantu. Okay, nari bindaje be. Sha, gira agakoro kawe nyine. Rero nanjye kureba n'uwo mwana, man, si byo? Ase man, ubu se koko ubu koko umufire turayishyura? Sinayishyura wakiri kubona afite Umuntu uri amayinite. guhamagara bakamubwira Umuntu ngo ufite sorry. umusatsi warwaye bwaki arishyura ifiriti. Ahubwo se Nyine ubwo reka mbahubuke. Man, ntari bigenda ku man, nubura ifiriti. Ariko nyine ntari bakwica wakintu bashake bakwica. Tuzasubira mwa bintu. Tuzasubira. Ntari bituri. Ntari. Sha, nari nkumbuye agafi n'agafiriti nyine tu. Kagenda mbitere ni gake. Yala, inchwiberi. Thank you, babe. Fresh. Amakuru se nari ngukumbuye. Reka ntabwo wabinkora, ntabwo wabinkora. Ni ukuri nari ngukumbuye. Wimbwire, umeze neza? Okay, uyu munsi rero niyemeje kumusongana. Yego chéri, tugende. Okay, gusa nyine nawe Yego. ubu wabaye mbese niyo twaba turi kumwe uretse ko Ubwo nitumara noneho uzagushobora wa mugabo wundi. No, na buri segonda mba numva nahita ngaruka mu rugo akazi nagasuzuma aca wambaye neza mwana narakundwa. Nambaye neza. Mbese ubu rero uyu munsi ndagusohoka nakwicanga ntabyo byose. Nari ngukumbuye. Yego. Ugiye kujya mu bihugu. Ya, ndabikwereka, ndabikwereka. Si wabwira. Usanga no haragize amazi. Ntabwo ubizi. Zishyira ahangaha. Ya, ahubwo karibu, karibuni baby. Rero wasanga amazi aza mu kanya umuntu yicaye. Ndabizi uraza kubikunda. Uranyumvira da. Ahantu hari umucanga baba Nyumvira. That's surprise baby. Yeah. Rero, reka mpamagaze agakomande nari natumije hanyuma twenjoyinge life. Sibyo? Action. Cyane. Uruse neza nawe ndari ngukumbuye wallahi. Uyu mugabo ubanza samba. Ntabwo ubizi. Karabaye. Ngire neza. Sha nyine ushaka nambwe tugapanga ubukwe tukuko. Karabaye, karabaye. Ntabwo ari ngombwa ngo tujye dukora. Bebe ngo biri bugufi biraje ntare. Ariko nyine sha ndabizi uraza kubikunda ntiwabyo. Reka reka ntabyo uzi wowe. Okay. Cyo kunywa cyo kurya oyo wana fresh. Ah, bimeze bite se umuhungu? Sawa sawa. Yaje si karibu karibu karibu. Okay. Duherere ibyo kunywa. Uraza kubikunda. Ya, birasa neza ntiwabyumva. Chéri, ibi ni ibiki bari gusuka? Shiri ikinyobwa kimeze neza ndabizi. Oya uretse ubyumva. Nta kanoze nawe muri bwaze kubikunda. Yesu. Basi Muraza kubikunda kabisa nta kibazo. shiri ntabwo wabyumva. Ngo buri oya. Ugize nguki. Basi ntabwo rero nateguye. Surprise, surprise baby. Surprise what? Ibintu bitakugera amafaranga leta. Nese shiri ntabwo ibiryoshye ari ibihenze, ntabwo ibiryoshye ari Ubu ibihenze. Basi navugaga ngo ngiye gukora ubukwe nawe toka satani Mbese bivuze yuko mu nzu. None se ubushera bivuze yuko tutakora ubukwe se wanyu. Ubushera, Wanyumvishe ubushera basi ni nyuma igiki. basi nyuma. Ubushera ni igiki. Ni ikinyobwa Eh, ni please ikinyobwa. don't touch me. Nese baby nkora iki? Mbwira basi nkora iki? Sweet baby. Mama ni sweet. Ase baby waretse kubinkora. Gusa ubwo ubu ni urukundo ngo ndi gushaka. Mana twarakora. Ariko se ariko rero urumva ko.